iyo uririmba ufite uburyo usoundinga nka Chris Easy kubera iki Chris Easy ujya kuririmba nkawe? Ni ukuvuga ngo ntabwo ari ibintu ntabwo umuntu Yego. usanga afite impano n'undi afite impano, ariko mu by'ukuri ntabwo ibyo ngibyo ari ibintu nisangamo kubera ko hari uruhare nabigizemo. Yego. Ariko ntabwo ari honyine, abantu benshi barabimbwira, ariko mu by'ukuri ni impano nyine yanjye nyine mfitemo. Ubwo abanyarwanda nabo baraza kutubwira muri comment niba koko uvuga nka Chris Easy. Ariko nawe uvuze ko atari njye wa mbere bikubwiye. Ese Chris Easy asobanuye iki ku buvanganzo bwawe cyangwa se kuri wowe muri rusange? Chris Easy mu by'ukuri ni mukuru wanjye, ndamwubaha ndamukunda. Chris Easy ni rumodo wanjye hagatanga mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Yego. Umuhanzi wa mbere mfata nk'ikitegererezo ni umuhanzi bita Davis. Yego. Ndetse na The Ben. Jewe naratekereje nsanga cyangwa se nirebaho jewe nsanga mfite impano y'umuziki. Hanyuma mbifatira igihe ndagutegura ndawukora njye muri studio nsanga birakunda koko, nsanga iyo mpano ndayifite. Ndavuga ati why not je ntakora umuziki. Nkimara kujya muri studio barambwira ati ahubwo niwe twari twarabuze. Niba bajya ndababeshya bagende rwose bandiko yakote kima kwandiko yakote Vipusi ntitanza ubundi ugahita ubona indirimbo yanjye ya mbere bita Ipango ugahita uyiplaying usanga ibintu byose ari wari kabisa. Yego. Ni ukuvuga ngo hashize imyaka myinshi, hashize n'imyaka gutyo hejuru y'itanu kuzamura cyangwa se n'icumi, kuko jewe umuziki nawe yumvisemo kera nkiri umwana mutoya. Ariko noneho nza gusanga bisaba procedure mbanza kwiga. Yego. Mbanza kwiga ndasoza, then noneho nyuma yo gusoza noneho mpanga n'igihe ngomba gutangira nkora umuziki wanjye. Yego. Mu by'ukuri rero urumva jewe numvisemo impano y'ubuhanzi cyangwa se gukora umuziki guhera kera, ahubwo fata igihe cyo kugira ngo bitegure nubaka ibintu step by step kugira ngo hatazagira ikintu kimwe kigongana n'ikindi. Yes, amahoro yemera kuri bakaza subscribe ku Mushinga TV. Je suis professeur Cyucyuwe aka Eric Stonji de Superboy. Isamba ntibagwe ntitaso bwiza umwe utagira intenge no ku cyumweru njya nkora uko apete bapete ya poshinze ya pre propose ama equipe itiza apete bayitupa mu matsinda. Abanzi ndabasuhuje nafatanya mu gihe cyose kuko nanjye ntabwo mbazi. So nisere ko mumeze neza cyane by'umwihariko ubasha kugenda kurikirana ibiganiro by'Umushinga TV. Uwo n'umuntu ukwiye isari kabisa, ndayigutere kuko uri umuntu w'ingenzi kandi uw'agaciro gakomeye cyane. So byari ngombwa ko nongera kwicara hano ku wundi munsi mwari munkumbuye cyane. Uyu munsi wa none nkubwira ngo ni umunsi udasanzwe, ni umunsi twongeye kwakira umwe mu byamamare, umwe mu ba coming artist bari kugenda abazamuka, bari kugenda babikora neza cyane. Nk'uko nabwiye ngo hano ku Mushinga TV nta munsi n'umwe tuzabura kubagezaho amakuru y'ingenzi, nta munsi n'umwe tuzabagezaho impano mu gitona ifite impano yo kuzamuka. Ibyo nabyo aba ari ibintu by'ingenzi cyane. Uyu munsi none mfite umuhanzi nakiriye uririmba injyana zigiye zitandukanye, ariko nawe ari hano kugira ngo abibabwire. Umusanga uhaye ikaze. Ubu safari ni safari mami saya mu masho, niba ushakuze tujyane mami saya mu maji, wino tujyane nkwereka ababire nkwereka amaji, shaka kaveste mu masho ngurira kamwe ibindi ndikoramo, oya njagara kaveste mu masho nkeneye kugenda nanjye ntikoraho mu maji, sinaguha call without decision. Sinaguha call without decision. No simbura ipango utsimba amabango, sindukuvuga izina ry'aka kazina. Yo ngiye gutsimbura simbura ipango utsimba amabango, simbura izina ry'aka kazi. Simbura ibango utsimba amabango. Simbura ibango, simbura ipango, simbura ipango, simbura ipango utsimba amabango. Yakoteka kandi ko numva mbisengera amatsiko n'impungenge. Simbura ipango utsimba amabango, nuvuga ngo kumva amagambo makeya. Yego. Gutsimbura ipango numva ni ikintu nyine wapanze mu mupango, ariko umupango mwiza. Yego. Ugomba kugeza ku Banyarwanda cyangwa se gahunda zawe za buri munsi. Simbura ipango, kuko ipango zifite akamaro, zubaka wowe, zubaka Abanyarwanda muri rusange. Noneho utsimba amabango ngo ni bya bindi nyine abahungu birirwa ibyo ngibyo. Ako kantu k'amabango uri kumanje ugatindaho cyane kuko
utsimba amabango ubwo ushatse kuvuga ko ari bya bindi abahungu urubyiruko rw'ubu ngubu rusigaye rwarabaswe n'ibintu nakita nk'ikiyobyabwenge cy'ingeso zitari nziza aricyo wari kuvuga ngo nyine ni batsimbe uvuga ngo bareke ibintu bibi bajye mu byiza imipango yabo bayitsimbure hanyuma banayikoreshe bagere kuri gorozi zabo bifuje kugeraho cyangwa se batekereje kugeraho ariko bya bindi byine bidafite ikintu bimariye abanyarwanda bya bindi bibi babitsimbe babyihorere. Yego duse tuzamutse ku ndirimbo yawe yitwa Ipango niyo duse duhera cyangwa se twinjiramo ariko mbere yuko urumva twize twinjira utaribwira abakunze b'umushinga TV nyirizina ninde tugiye kubana mu kiganiro? Ubu umuntu rwose mugiye kubana umuhanzi mugiye kubana nitwa Yakot Vibes. Yego Yakot Vibes bivuze ngo n'umwe mu bahanzi bavibinga cyane hejuru ahari nta rungu ahubwo nabaziye ubu ngubu noneho Vibes igiye kuba Vibe kabisa. Kuvuga ngo ubu ngubu ugiye kuri TikTok, YouTube, IG hose utona ko Yakot ari umwe mu bavibinga kurusha abandi. Yakot Vibes. Yego Yakot rero tugwaha ikaze nanone nongeye mbisubiremo. Uyu ni umunsi twifuje ko twaganira rumwe mu bahanzi bari kugenda batrendinga ku mbuga nkoranyambaga bitewe nuko uri kugenda urushaho kugenda uzamura urwego rwawe rw'umuziki. Ubundi wayi kubera iki Yakot? Ni ukuvuga ngo jewe naratekereje nsanga cyangwa se nirebaho jewe nsanga mfite impano y'umuziki hanyuma mbifatira igihe ndagutegura ndawukora nje muri studio nsanga birakunda koko nsanga iyo impano ndayifite ndavuga ati why not je ntakora umuziki nkimara kujya muri studio barambye atahubwo niwe twarabuze niba bajya ndababeshya bagende rwose bandiko Yakot ikima kwandiko Yakot Vibes ntitanza ubundi ugetubona indirimbo yanjye ya mbere bita Ipango ugahita playing usanga ibintu byose ari wari kabisa. Yego urumwe mu bahanzi nagerageje gukurikirana ibihangano bye cyane cyane ko ngewe bunita ku upcoming artist cyangwa se ku banzi baba bakizamuka bagerageza gukoresha imbaraga zabo kugira ngo wenda abisi babone cyangwa se isi yose igihugu cyose kibamenye iyo mpano niyo mashaka gukurura cyane kugira ngo wenda tuyereke abanyarwanda. Yakot wamenye ryari ko ufite talent yo kuba wava mu artiste uririmba? No kuvuga ngo hashize imyaka myinshi hashize n'imyaka gutyo hejuru y'itanu kuzamura cyangwa se nicuke kuko jewe umuziki nabo yumvisemo kera nkiri umwana mutoya ariko noneho nza gusanga bisaba procedure mbanza kwiga ndasoza ndeno nyuma yo gusoza noneho mpanga n'igihe ngomba gutangira nkora umuziki wanjye. Yego mu by'ukuri rero urumva jewe numvise impano y'ubuhanzi cyangwa se gukora umuziki guhera kera ahubwo fata igihe cyo kugira ngo bitegure nubaka ibintu step by step kugira ngo hatazagira ikintu kimwe kigomwana n'ikindi. Yego bivuze ngo igihe cyawe cyo gutangira umuziki ubanze kukivanga n'icy'amasomo uravuga ngo kubanza usoza amasomo ubone kwinjira muri career y'umuziki. Yego uyu munsi wa none kubera iki warebye mu mpano nyinshi wari ufite uravuga ati wenda reka nze mpitemo impano y'umuziki aba ariyo nkomeza cyangwa se yo kuririmba kandi ubizi neza ko bakunda kuvuga ko hano mu Rwanda bigorana ko umuziki wagutunga cyangwa se ugabura sinzi niko mbyumva ariko nge ntabwo mbikora none sinzi nimba atari bari bya bintu by'abahanzi baba bakeneye byinshi bakavuga ati wenda umuziki nta kintu kiba kirimo wenda wuza amabanga. Tubwire kubera iki aricyo wahisemo gukomeza muri career zawe? Ngewe impamvu byo nahisemo numvise mbikunze kandi nimvamo ko mbishoboye kandi koko ndabikora nsanga ndabishoboye. Ikindi byo kuvuga ngo ntabwo umuntu bitunga abantu birabatunga rwose ahubwo wowe biterwa nuko niba ukoze ikintu gikunze kikurimo hanyuma ukirinda abantu baguca intege hanyuma ikindi noneho ugakora umurimo wawe ugashyiramo imbaraga ibintu byose birashoboka nta kibazo. Yego bivuze ngo wararebye ufata n'ubundi byaba business byaba akazi reka ngerageze. Narabirebye ndavuga ati ibi bintu birimo ubwo amafaranga usibye n'amafaranga no gukuza impano yanjye ndabikunda kuba se why not noneho jewe ntakora umuziki kandi numva bindimo kandi mbishoboye. Yego no kuvuga ngo rero abanyarwanda rwose banyitege mbafite byinshi cyane imbere aha ngaha ndiho ndategura bigiye kuza mfite imiziki myinshi ndiho ndategura rwose kandi mu ma studios atandukanye. Yego Yakot urumwe mu bantu bafite ijwi iyo uri kuririmba riterukaye n'iryo ubu kuvuga mu buzima busanzwe. Iyo uririmba ufite uburyo usoundinga nka Chris Easy kubera iki Chris Easy ujya kuririmba nkawe? Ni ukuvuga ngo ntabwo ari ibintu umuntu usanga afite impano n'undi afite impano ariko mu by'ukuri ntabwo ibyo ngibyo ari ibintu nisangamo kubera ko hari uruhare nabigizemo. Yego ariko ntabwo ari honyine abantu benshi barabimbwira
ariko mu by'ukuri ni impano nyine yanjye nyine mfitemo, ubwo abanyarwanda nabo baraza kutubwira muri comment niba koko uvuga nka Chris Easy. Ariko nawe uvuze ko atari njye wa mbere bikubwiye. Ese Chris Easy asobanuye iki ku buvanganzo bwawe cyangwa se kuri wowe muri rusange? Chris Easy mu by'ukuri ni mukuru wanjye, ndamwubaha ndamukunda. Chris Easy ni rumodo wanjye, niyo muntu ndeberaho icyitegererezo. Urabona yuko ibintu mba ndimo njyewe ndi upcoming, niyo ndatangira umuziki, ariko we hari level yagezeho, ndetse iyo level nziza kandi ishimishije hejuru, ni nabyo nanjye nifuza, ndetse rwose ni ibintu byiza. Chris Easy rero ni umartiste mwiza mfata nk'icyitegererezo, ku buryo nshobora kuvuga ngo ibi ngibi yakoze nanjye namwigiraho nkakora nk'ibyo, cyangwa se nkajya kure nk'aho yageze. Yego. Yakoti urumwe mu bantu navuga ko bari gushora imari yawe cyangwa se ufite management? Nawe uvuga ngo yewe mfite abashuti banjye bamfasha mu buzima bwa buri munsi, bakambwira bati gira gutya ariko mu buryo nanone bwo kumanaginga, bivuze ngo ni nk'abajyanama bawe. N'abajyanama banjye. Yego. Uyu munsi wa none umeze, reka tuvuge ko uri gushora imari yawe muri kara y'umuziki, cyane cyane ko bakunda kuvuga ko umuziki ubunguka utinze, ariko iyo ushyizemo imbaraga n'umuhate hari igihe bifata bikagenda neza. Uyu munsi wa none iyo urebye urwego umuziki wo mu Rwanda uriho, ugira ihe ntego n'intumbere yo kuvuga ngo wenda bizantunga mu gihe runaka? Ni ukuvuga ngo umuziki wo mu Rwanda urwego uriho, urwego umaze kugeraho rurashimishije. Gute iyo urebye mu gihe cyashize, mu myaka yashize iyo turi hasi, ibikoresho ari ntabyo, aho kugaragariza imiziki yacu nabwo ntabwo hari byari ibintu byo kwiranja. Ubu ngubu rero amarembo arafunguye, igihugu cyacu urabona ko gifite umutekano, dufite ukuntu rwose twemerewe gukoramo ibintu kandi bikagenda neza kuko wabiteguye gusa. Ni ukuvuga ngo rero njye intumbero ufite ni ukwagura umuziki wanjye mu gihugu hagati, namara kwaguramo hagati nkasharinga n'abandi buhanzi nk'abandi bose. Nawe umaze kudusangiza ku ndirimbo yitwa Ipango, ndagira ngo wenda udutema kapera k'indirimbo ya kabiri dukomeza mu kiganiro. Njye nkunda ko iyo nakiri umuhanzi akenshi na kenshi mba numva nkeneye vibe z'umuhanzi, kuririmba k'umuhanzi, ndetse no gusogongeza ku bakunzi n'abafana be kuteye n'ibihangano abagiye babikiye mu gaseke. Yego. Ni ukuvuga ngo indi ndirimbo yanjye ya kabiri ndiho ndategura, ngiye kubagezaho mu minsi iri imbere, ndagira ati nese gutangiye kwibina kandi ntarayiririmba. Urumva ndi kwimagina beat yayo, ndi kujya nimagina beat yayo nubwo ntayimvira ko kwitekereza bitewe n'ukuntu uririmbamo cyangwa se usawundingamo, ubwo natangiye kwimagina ijwi ryawe kugiye kurizana. Yego. Oya nano nindagarutse mamiyo, niyo sinkate njama kuba ngukunda cyane, sinshaka kubigarukaho. Start one you stay, give me one avansiyo, w'ibintu twabigize viziyo, ni viziyo. I wanna sale, sasa mimi niko nabijua, wasanga harundi ukwiyumvamo, inaravuga ijambo, wasanga ibyo nkubwira wabyemera, nkaba ndi kwijijisha, niyo naguha byose mo bebe, wabaye comfortable wanjye mu nzozi zanjye zo, serega mpora ngutekereza, baby yo. Iyo ni imwe mu ndirimbo urimo gutegura cyangwa se wenda upfunyike mu bafana bawe cyangwa se bapfunyike mu gaseke, uvuga ati one day ejo cyangwa ejo bundi uzayibatamo. Yakote hari ukuntu umuntu yagiye gutangira kariya y'umuziki nyirizina aba afite abarorumodo agenda areberaho ibikorwa bye cyangwa se aho ashaka kugera cyangwa se abashaka gutera ikirenge mu cyabo, yaba mu Rwanda no hanze yarwo. Ese Yakoti ni nkande muhanzi afata nk'icyitegererezo abavuga ati uyu nguyu nshaka kuzatera ikirenge mu cye? Ni ukuvuga ngo jewe hagatangaha mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, yego, umuhanzi wa mbere mfata nk'icyitegererezo ni umuhanzi bita Davis, yego, ndetse na The Ben, mwami w'abana Davis na Taiga The Ben, Taiga B. Kabisa aho ngaho ni abantu mfata nk'icyitegererezo, n'abandi bose ndabakunda,
ariko umwe ndamwumva n'undi nkamwumva nkumva byose ni byiza musanye kuko nanjye ubwanjye nkunda umuziki yego ariko Davis D ndamwemera rwose. kubera iki wicaye ukavuga ngo umwami w'abana Davis D ashobora kuba role model wawe? Ni ukuvuga ngo uvuze Davis D ngashobora kuba role model wanjye na mbere yose nari navuze na Chris Easy. Yego ariko ndashaka twinjiye muri wenda Davis D impamvu wahisemo kuvuga ngo uyu yaba role model bitewe nuko ubona ibikorwa bye wenda simbizi nibyo ugiye kudusobanurira kugira ngo uyu munsi wa none uvuge umufatanye cyitegererezo yaho. Ni ukuvuga ngo Davis D uburyo style yiwe aririmbamo n'ijwi ryiwe ndabikura jewe nyine iyo mbyumva nyine mba numva test nyine mba numva ari byiza ndetse mba numva nanjye nabyisangamo ndetse n'injyana yanjye n'ubundi ijya kumera nk'iyiwe aririmba n'ubundi. Yego bivuze ngo wakunze gukurikirana ibikorwa bye cyane cyane ku rwego ushobora no kumva winjira muri beat nkawe performance nkiye by'umwihariko ku buryo ki bimwe na bimwe twazajya dusanga tugasanga no gukora amavideo agiye ahura naye cyane cyane ko Davis akunda kuvuga ko ari umwe mu bahanzi bakora video zitandukanye hano mu Rwanda. Davis ararenze bro ararenze kabisa. Davis jewe no kuvuga ngo jewe intumbero yanjye ni ugukora nk'ibyo nka mukuru wanjye ariko noneho nkazana murusha nkazana murusha wese ntabwo nagenda ngo nkowe copy paste ariko ngo muri kumurusha ndetse nta namurusha. hari ukuntu rero bakora kuvuga ko inganzo iyivukira cyangwa se umubone bita ngo inkoni iva ku gicuma urawuzi? aya mugani nibwo bwambye yego ni koko ni okay. Ikindi bajya bavuga ngo inkoni nziza imera ku manga, uwo mugani urawuzi? Inkoni nziza imera ku manga oya ntabwo nari muzi ariko wabasobanurira nacyo. Yego iyo ni imwe mu migani ikoreshwa iyo ushatse gusanisha ko cyangwa ushatse kumvikanisha ko ikintu gifitanye n'ikindi isano. Uyu munsi wa none Yakote ni umuhanzi ni umuririmbyi, ese haba hari isano rya hafi ryawe n'umuryango wawe cyangwa se ufite ibisanira by'abandi bahanzi muri famille wanyu? Ufite ibisanira by'abandi bahanzi muri famille wacu. Mama wanjye yari umuntu rwose ukunda umuziki cyane ku buryo nimugoroba wasanga arimo araturirimbira akaducurangira ubona ko ari umuntu ukunda umuziki nkeka kari bane bikuyeho ubwo uwo nguwo nkubwe n'umuntu wa hafi hari n'abandi n'abahandi mu bisanira by'umuryango wacu rwose ibintu by'umuziki babyumva cyane. Bivuze ngo niho ubikomora? Niho bikomora kuri mama wanjye rwose. Yego kuri Yakote gutegura indirimbo kugeza uyishyize mu bikorwa ukumva indirimbo irarangiye bigufata igihe kingana gute? Jewe gutegura indirimbo ni ukuvuga ngo n'ubu ngubu nicaye aha ngaha nshobora guhita nandika indirimbo ntagiye bimfata jewe fast nako kanya. Yego bivuze ngo umutwe wawe utekereza vuba byagutse nako kanya kuko jewe urumva ni ibintu niyumvamo ni ibintu nkunda kandi ni ibintu mbona bitangura biteye uko nyine ibyo byose nakubwiye kuba ari impano yanjye. Yego hari ukuntu abahanzi bajya bakunda kutubeshya cyangwa se mujya mukunda kutubeshya nabyo ntabwo nabura kubivugaho ukajya kumva umuhanzi yarekodinze indirimbo ariko indirimbo yamutwaye miliyoni 20 30 40 n'ubushe n'umuhanzi ngo hano mu Rwanda aretse gukora indirimbo ya miliyoni 40 nimba nibuka neza. Bintera kwibaza ese umuziki urenze kwa kugagene cyangwa se aba ari ugutwiga k'umuhanzi kugira ngo wenda turusheho kumva ko ibintu bihenze? Oya nuvuga ngo gutwika byo ubwabyo mu gihe nta bikorwa ntabwo ari byiza. Ibyo ngibyo ni ibintu twirinda noneho nkanjye by'umwihariko noneho nk'umwapkamingi nkeneye gukora ibintu abanyarwanda bazakunda bizima bifite umwihariko bifite umwimerere ndetse kandi mu buryo burambye. Yego ntabwo rero ntabwo ushobora kuzana ibintu bya scam. Ni ukuvuga ngo jewe nandika ikintu kizima nkaba nzi ko kizanyura abanyarwanda ndetse nanakigusapuringa nkaba nzi ko nyine icyo kintu kizima rwose. Yego kuri Yakote ni yihe ndirimbo waba warakoze ukumva igutwara amafaranga menshi ese yagutwaye angahe? Nuvuga ira ndirimbo yanjye Ipango. Yego yarampenze ariko si ukuvuga ngo yarampenze ku rwego yampenze ku rwego rwanye nk'umuntu uri gutangira ariko ntabwo yampenze cyane nanone ugereranyije n'izindi ndirimbo z'abandi bahanzi bamaze kuzamuka. Ariko ntabwo nakubwira ngo wenda ngo nayangaya ngo yantwaye mujye mudusogongeza ku mafaranga rega abahanzi murayagira abanze murayagira mugira amafaranga menshi mamukwiye ko dusogongeza kugira ngo wenda ejo cyangwa ejo ndako egarigera natwe twazisanga muri kariyeri y'umuziki nuko abari amabanganye mugena mutsimba wenda ntitumenye ngo
byunguka gute, byinjiza gute, ariko mba numva natwe twakabaye tubikora. mu by'ukuri kubikora byo wanabikora kuko amarembo arafunga igihugu cyacu tubona ko cyabaye tamburare ariko ntabwo byose nahita nzagenda mbishyira step by step ndabishyira hanze step by step gake gake yego ariko nyine amafaranga yo aya mafaranga umuziki utwara amafaranga nk'iriya ndirimbo barumva yanjye imbere nk'umuntu aribyo ntari nasobanukiwe ikindi nk'umuntu ntari mfite connection zose zihagije aho byasabaga amafaranga nyine ugasanga mu rwego rwanjye nkabona ko yantwaye amafaranga atari makeya. Ni iki kintu cy'umara kikugora muri kariya yawe? Ikintu kingora cyangwa se cyangoraga ariko kizagenda gikemuka cyangwa se kimaze kugenda gikemuka no kugenda ngira connection ariko abahanzi cyangwa se industry yo mu Rwanda hari ukuntu dukundana hari ukuntu rwose ntabwo bagoranye iyo uri hariya wicaye mu rugo ariko utakoze cyangwa se utagerageje ngo bapreaching muhure ntabwo ushobora kumenya yuko nyine ari abana beza ariko n'abana beza barakumva rwose kuko wowe wateye intambwe gusa ngiye urumva ibyo ngibyo byangoraga nicaye hasi natera intambwe ngo njye muri kariya y'umuziki ariko nasanze ibintu byose nta kibazo rwose inzira ziharuye n'undi muntu wese ushaka gukora umuziki nkatwe nta kibazo. Yego Yakote umuntu agusabye urutonde rw'abahanzi batanu bahano mu Rwanda uvuga ngo babikora ukore liste y'abahanzi batanu ni bande batanu washyira kuri liste kuko tabanga barabikora rwose ukumva ko impano yabo atari intoragura amayugi atari ishakishano ari impano karemano ku giti cyawe duhabanze batanu uvuga ngo abangaba nge ndemeza ko babikora. Abahanzi batanu ngiye nshobora ngiye mvuga navuga ngo abangaba barabikora. Yego umuhanzi rwose bita The Ben ariko Tiger B arabikora. Wa kabiri ni Bruce Melody akaza Chris Easy akaza Desti ubwo muze bangahe bane bamaze kuba bane reka mvugemo n'umukobwa navugamo ni Bwiza na Marina kandi yongeze Marina uyongejeho ubwo ugizeho no gatana muri make ushatse kuvuga ko uvuze ubwiza bw'abanzi bari mu Rwanda ntiwabivuga ngo birangize. Yego Yakote ni iyihe ntego azanye na innovation azanye muri kara y'umuziki uri gukompara n'ibyo ubona n'abanyamuziki bahari n'abanzi dufite ese Yakote we innovation azanye muri ibi bintu ni iyihe? Ni ukuvuga ngo nje umuziki wanjye iyo wumvise wumva n'ubundi nyine ari umuziki nyarwanda utagiye kure n'indi miziki n'ubundi yagiye turyohera ariko noneho w'umwihariko test yanjye ndirimbamo ijwi ryanjye ndetse n'uburyo ki nshobora kujyana na beat rwose mu buryo wumva ukumva ko mfite impano kandi cyangwa se ukumva ko ibintu ndi gukora bisobanukiwe ari impano yanjye icyo ngicyo kintu. Yego sinabura kukubaza Yakote abahanzi benshi bakunda kubashinja ko iyo bagitangira iyo bakinjira muri kariya y'umuziki bamaze kugenda bamenyekana akazina kabo kagenda kabyimba gake ubona hari ukuntu ngo batangiye kwiyahuza ikijyanye n'ibiyobyabwenge cyangwa se gufata ibikomeye ibintu byo nakita muri mirwa rw'abahanzi nanone baravuga ngo ni ibikoresho. Yego kubera iki buri muhanzi wese utangiye kumva ko atangiye kugira akazina kanini bakunda kumushinja ko afata ibikoresho niyo mpamvu ibikoresho mu bifata? Ni ukuvuga ngo rero ibyo bikoresho urumva muri sanyi ntabwo mbizi neza cyangwa se ntabwo bisobanukiwe ibikoresho ari ibihe gusa jewe ibikoresho ibyo byose ntabyo nteganya gufata ndetse n'ibyo nzanafata nta n'ibyo mfata. Yego ni ukuvuga ngo kandi ntabwo nanakubwira ngo bifata n'uyu nguyu ahubwo n'uwaba bitekereza namugira inama yo kubireka kuko ntabwo biri mu bintu bishobora kugufasha kunoza akazi kawe. Yego kugira ngo dukore akazi neza no kuvuga ko tuba tugomba kuba umutwe wacu uteguye neza dukora nkatwe kugira ngo dutange ibintu bizima kandi by'umwimerere. Yego dusoza ikiganiro ni iyihe message wagira abakunzi ba Yakote ese Yakote ni iki kintu abapfunyikiye mu gaseke bagomba kwitega nubwo ngo agapfundikiye gatera amatsiko? Ni ukuvuga ngo jewe ikintu nabwira abakunzi banjye mu nkunde munyizere nanjye ntabwo nzabatenguha kandi munkore subscribe ndabakunda mukore subscribe share comment ubundi ibindi rwose ni imbere ndabizeza yuko ntazabatenguha abe na gatoya. Urateganya kuduhereza indi ndirimbo ryari? Kuri kwezi nzaba nayishyize hanze.
ubwo ni mu ntangi z'ukwezi kwa munani. mu mpera z'ukwezi kwa munani nzaba nayishyize hanze rwose. Yego. Yakote ni yihe studio na yihe studio akomeye urimo urateganya gukorana nayo cyangwa se uri gukorana nayo kubyo twakitega ibihangano byayo? Ni ukuvuga ngo amastudio ndi gukorana nayo uyu mushinga TV ni uwa mbere. Yego. Kuko rwose uyu mushinga TV uri mu mastudio arimo arazagenda azamura impano z'abahanzi kandi ukabibona. Yego. Arimo arakora neza kandi urabona ko nahakunze na ahantu heza. Ntabwo aribwo bwa mbere mpaje. Rero n'ubundi dusanzwe dukorana ibikorwa byanyu narabikunze. Andi mastudio arahari atandukanye ariko mu minsi iri imbere n'ubundi cyangwa se nk'uko bisanzwe ngomba kuzajya nkorana na studio Big Town. Yego. Big Town TV. Yego. So sinasubira no kubwiye ngo rero felicitation muri career yawe cyangwa se amahirwe masa mu rugendo rwawe rw'umuziki ku buryo icyo navuga ni iki, komeza utere imbere ukore neza gusa nawe ntube nkore neza bandebereho urumva ukore nkawe kandi ibikorwa byawe bigere kuri benshi niko twakwifuriza kugira ngo wenda ejo cyangwa ejo bundi nuva mu muhanzi ukomeye cyane tugukurikira tuvuga ngo agiye guperformingira za Nairobi, za Amerika, za Canada, za Dubai, twumva ngo Yakote rwose ngo yerekejeyo. Yego. Sezera abakunzi bawe rero aho dusoza ikiganiro. Abakunzi banje rwose ndabakunda, nanjye mu nkunde munyizere, nanjye ntabwo nzabatenguha. Kora subscribe, share and comment. I love you. Thank you. Yes, arakoze cyane Yakodi Vibes utugejeje mu gihe cyo kumva ko tugiye kongera kumva umuziki mwiza cyangwa se umwimerere w'umuziki mwiza. Mumure mu mukunde mujye kumbuga nkoranyambaga ziwe zose, umufollowing, mu subscribing, byose ni Yakodi kugira ngo kariya ye twese turushaho kugenda dushyiraho itafari ryifatizo. Ngende Professeur Cyucyu, uyu ni umushinga. Ciao ciao.